ubundi umugore mwiza ni muntu ki n'ababyeyi n'uburanga uyujuje iki n'ubukristo n'ubwitonzi n'ukutavuga umugore mwiza baba bavuga ni muntu ki murakoze cyane yewe kuri icyo kibazo umugore mwiza afite uburyo mufata wenda nkuko nahereye kare mvuga tuba dufite ingo hari abagirirwa umugisha wo kureba ababyeyi babo mbega uburyo twarezwe bamwe barerwa n'abashangazi bitandukanye gutyo umugore mwiza uretse no kuba ubu ngubu umuntu aba yarubatse ubihera ku muntu mwabanye w'umubyeyi iyo uri umuntu utekereza ugafata umwanya wo kureba imyitwarire ye rero umugore mwiza ngiye ku bwanjye uko mbyumva icyambere ni umugore wubaha Imana atari ukubaha Imana mu kigare mbega afite ubusabane n'Imana mu mutima nyabyo pe ntabwo tuba tubibona ariko umugore mwiza rero iyo bigenze gutyo ngendera kuri Esther buriya Esther ntabwo yari mwiza wenda ashaka ko atari mwiza physical appearance nyine ye ngo agaragare ko ari mwiza ariko kubera amavuta y'Imana no kuba yaremeye Imana muri we umwami arareba aravuga ati niwe mpisemo ni ukuvuga ngo yari mwiza kuri uwo mwami ariko mu by'ukuri ugiye no kureba n'amavuta yisigaga cyangwa se n'imyambarire ye ishobora kuba yari itandukanye n'abari beza kabisa ku isura ariko ni amavuta y'Imana aba yaramugiyeho kugira ngo umwami amwemere umugore mwiza rero ukuntu ndimo kubyumva ni uwubaha urugo rwe ni uwusigasira urugo rwe ni uwita ku muryango we umugore mwiza ni ukunda abamugana umugore mwiza ni uwakira buri muntu wese ndumva umugore mwiza yubaka urugo yihanganira byose yakira bakunze b'iyobokamana TV turabasubije cyane mu izina rya Yesu ni kwa kundi mutumenyere ko tugira gutya tukazana abantu batandukanye maze tukaganira nabo ibintu bitandukanye cyane cyane bifite nyine aho bihuriye no kungura Imana mu bumana bwayo kungura societe nyarwanda ndetse n'ibindi nyine byose nuko mugenda munyurwa n'ibiganiro byacu murabona ko n'ubundi twicaranye n'abantu tutumiye cyangwa n'abakozi b'Imana nibo rero tugiye kuganira nabo nuza gukurikira ikiganiro turi bugirane ntabwo uri buze guhomerwa reka rero dutangire tubasuhuza kugira ngo tubakire tubahe n'ikaze kwiyobokamana TV muhawe ikaze cyane no kwiyobokamana TV amakuru wow ni byiza cyane murakomeye guma mu rugo yagenze neza cyangwa mwahabaye neza nyine nubwo turimo tugenda tuyisohokamo ariko turacyari mu bihe nyine byo kwirinda kino cyorezo cya COVID-19 hano iwanyu mwakirinze neza nyine nta kibazo cyabonetse yego twakurikije amabwiriza ya leta mwakurikije amabwiriza ya leta wow ni byiza cyane muratangira namwe mutwibwira kugira ngo abantu bamenye ngo tugiye kuganira n'abandi murakoze Jenny twaba Murange Justine mfite abana 4 n'umutwaro umwe nkabanuye mwizindiro yego oya akaba ari umuvandimwe wanjye n'inshuti yego nanjye nitwa Mutesi Yvonne mfite abana 3 n'umutwaro umwe tukaba twishimye cyane ko mwadusuye ndumva ko abari budukurikire batari buhombe turi bahesha umugisha Imana iba umugisha amen uretse abuvandimwe bwo muri Kristo Yesu hari n'isano mufitanye mu buzima busanzwe oya ni inshuti okay muri abakristo musengera hehe kugira ngo abantu bamenye ngo abantu tugiye kuganira nabo eta yabo y'umwuka niyihe jewe nsengera muri church ya urukundo rwa Yesu Sonatube hafi ya Godiyari okay nsengera hano Healing Center ku Giporoso muri Healing Center okay ni byiza cyane mu minsi yashize twabonye kuri YouTube
ikiganiro cyangwa initiative nziza mwagize ari nayo mpamvu tuje kubareba kugira ngo tubashe kuza kuganira. Muraza kutubwira kuri iriya initiative mwayitekereje gute, kiriya kiganiro murumva kizafasha iki umuryango nyarwanda, kizafasha iki abagore bagenzi banyu, kizafasha iki urubyiruko rushaka, byose turi buze kubizaho. Ariko mbere yuko wenda tuza no kubivugaho, murabanza buri wese atwibwire ku giti cye, ni muri bande, uri muntu ki, kugira ugire iriya initiative. Ariko mbere yo kugira ngo yivuge, reka tubanza tubwire abantu izina rya initiative. Harya ni ikiganiro cyangwa ni initiative mwise ngiki, kugira ngo abantu basobanukirwe neza ibyo turi kuvuga. Ni ikiganiro twise umugore uzana impinduka. Twaricaye njye na mugenzi wanjye turi kumwe, twavuga tuti ni iki kintu twakora kugira ngo dufashe abadamu bagenzi bacu bari mu ngo zabo, ndetse n'abakobwa batarashaka babiteganya, nabo tukababera umugisha mu byo kubagira inama no mu buryo bw'inyigisho zo kubigisha ijambo ry'Imana. Njye na Justine turicara tubatireka dukore ikiganiro turangiye tugihurizaho, kuko nawe yari afite icyo gitekerezo muri we. Twese turagihuza, twumva ari ikintu cy'ingenzi tugomba gukora, kuko natwe dufite ingo turubatse nko mubibona, tuzi ubuzima bw'urugo, tuzi ukuntu abadamu baba bameze mu mago. Tubiheraho rero turazamuka turabatireka dukora ikiganiro. Wenda hari undi mubyeyi uzajya utureba aho yicaye avuga ati mwamaye umugisha, nari meze gutya ndahinduka kubera ikiganiro cyanyu n'inyigisho zanyu. Nubwo buryo twabitangiye. Nuko mwabitangiye. Nyango Justine nta kizashyiraho? Birahagije mubihuriyeho. Nkabantuye koko nkuko nabivuze mu izindiro, kuba umugore uzana impinduka tubitekerezaho. Hari ibintu byinshi twareba, njyewe ku giti cyanjye nabonaga nk'umuryango, kubera muri iyi minsi ukuntu umugabo abanye n'umugore we, ubwo ndi ku rwego kuri kote y'abasenga. Hari igihe abo ubona ko basenga ariko mu by'ukuri urugo rwabo rutameze neza. Kuba rutameze neza ni uko usanga umugore ashobora kuba atarahindutse. Nshobora kuba ndi umukobwa, mentalite zanjye ko nari imeze, atari ko ngomba kuba nabitwara narashatse. Nsanga rero muri jewe ngomba guhinduka ibyo nagenderagamo. Niba naratahaga mu gicuku wenda nko mu masaa 4 saa 5, ntagomba kongera kugenda ayo masaha kuko nabaye umubyeyi. Nshobora kuba narakundaga wenda ama birthday cyane n'ama small parties, ariko ubu ntabwo ariko nkibigenderaho. Niyo mpamvu rero muri jewe numvishije hagomba kubaho guhinduka k'umugore. Ndumva ari ibyo ngibyo. Ati hagomba kubaho guhinduka k'umugore. Ariko ubundi Justine amaze imyaka ingahe mu rugo? Ni abyaye 4? Ni imyaka inumaze ni ingahe ushatse? Nashatse mu 2012. Ni hafi kugira mu myaka 8. Yego. Okay. Ni gute wakoze shuwa y'umuntu mubana cyangwa mwabanye? Najyaga nsaba Imana kugira ngo Imana izampe umugabo usenga. Yego. Niko byagenze. Wabaye n'amasengesho noneho? Wasabaga Imana kuguha usenga? Abasore benshi bavuga ko basenga abari benshi. Ni gute umuntu ahitamo? Urumva impamvu nkubajije, hari undi mukobwa uri kureba iki kiganiro akavuga ati buse akabikaba byamucanze uburyo ahitamo umuntu bazashakana. Okay, reka none ndi kubigira ubuhamya bwawe, aba ari cyo kibazo cya mbere ntangiriraho. Ni gute umuntu yahitamo umuntu bazashakana? Apropos des expériences ya Justine na Yvonne, abantu bagiye kujya bakora ikiganiro cy'umugore uzana impinduka. Mbere yuko abo umugore first bitangira mu bukobwa, ni gute umuntu yahitamo uwo bazashakana? Umuntu akibabajije. Mu by'ukuri mbaje igihe kibazo cyiza.
icya mbere ni ugusenga. no gusenga. Nyuma yo gusenga habaho umuntu ugendera muri condition zawe wumva ukurikiza muri wowe agaciro deja kawe ukagahwanyisha noneho n'uwo ushaka. uwo ushaka rero ugendera kuri behaviors, umuco we afite characters zimeze gute, agendera mu nzira zimeze gute, ibyo wowe wifuza muri wowe ese arabyujuje, indangagaciro arayifite. Nicyo ngicyo navuga. Yvonne nawe ati hari icyo nakongeraho. Icyo nakongeraho cya mbere ni uko iyo umuntu akiri umukobwa hari abagirirwa umugisha bakaba bafite ababyeyi. Ubundi abana b'iki gihe akenshi ntabwo bumvira ababyeyi babo, wenda mama waricara akamubwira ati mwana wanjye nagize urugo, mbega akamubwira amateka y'ubuzima bwe. Ariko kubera isi tugezemo ugasanga arabipinze, mbega ntagashaka kubyumva kubera ko arumva agezweho, arumva ari umukobwa w'icyerekezo, arumva mbega ntacyo bimurebaho. Ariko njye naje gusanga ziriya mpanuro kuba afite ababyeyi n'abafite abantu bashobora kwicara nabo uyu munsi bakamubwira ati mwana wanjye dore umuntu kugira ngo azabe umudamu azagira urugo ruzima yitwara muri ubu buryo. Ndashaka kumubwira ngo uwo muntu ajya amushima cyane kubera ko birafasha n'ubuzima tugezemo. Hari akantu nibuka, hari umudamu wigeze kumbwira yabuze umukozi kandi afite umwana w'inkumi mukuru uri muri universite. Arambwira ati nabuze umukozi ariko sinzi niba turi buteke. Namwe se wa mukobwa wawe ati nta nubwo azi gucana imbabura. Ako ni aka example nshizemo kugira ngo nzane neza icyo nshaka kubwira abantu. Ese buriya ufite ikibazo n'uwo mukobwa utazi gucana imbabura cyangwa ni mama we? Okay. Akenshi niyo mpamvu nakubwiye ngo hari igihe abana batumva n'impanuro muri iki gihe bitewe n'ibirangaza bafite byinshi, cyangwa kumva n'iby'abakecuru ni nta mpamvu njye nzashaka umuntu ukize ubundi nzahurira he wenda n'iyo mbabura. Ni example nashizemo. Namenye ko ubuzima buhinduka. Rero umukobwa udukurikiye aka kanya ajye yubahiriza inama abantu bakuru bamubwira z'abakuru. Ufite umubyeyi wicare urebe uburyo yifata mu rugo arimo. Nagiriwe amahirwe yo gukurana n'ababyeyi banjye, ariko nibaza ko 99% nabikuye kuri mama. Ubwo ndabwira abantu babafite, ariko utamufite nawe yashaka umuntu yakwegera nka marene, kandi hari igihe na ba marene ubwo nawe wenda n'indisije n'abari abantu baguruka b'iki gihe gasanga nta nama nzima aguhaye. Nta marene nta mugihe mwese ugasanga muri kimwe. Ariko ugerageze uko ushoboye wegere umuntu ukuze, hari ikintu bifasha cyane. Rero mu byo gutanga inama aho ngaho cyane abakobwa mwumvire abantu bakuze. Ufite amahirwe ukaba ukiri iwanyu, hereza agaciro mama wawe cyane, kubera ko hari ibintu mama yambwiraga ubu ngubu nibwo maze gushaka nibwo bigenda bigaruka. Nyumva ndavuze kwe nagiriwe umugisha pe. Udafite umugisha wo mubyeyi mbisubiremo, yegere umuntu ukuze. Iby'iki gihe tubireke biby'iki gihe, uko hari igihe ugera mu rugo ugasanga ibyo ubu ngubu ntabwo ari byo bikora mu rushako. Birasaba indi soko wabanje mbere, wumviye amagambo wabwiwe n'abandi bantu bubatse urugo nk'ababyeyi bacu nk'ukuntu bangana, ukareba ahantu bageze bakakubwira uburyo yabayeho, kavuga uti nanjye umunsi byagenze gutya nzajya nibuka ibintu umuntu mukuru yangiriyemo inama bimfashe urugendo rw'urugo. Murumva ko mwuzuzanya, umwe ati wite ku muco, wite ku babyeyi n'inama z'abakuru, undi ati urasenga Imana kandi wite kudetermina umuntu ushaka ibintu yaba yujuje. Ariko wenda ngaruka kuri Justine gatoya kubw'ibyo yavuze. Rimwe na rimwe hari igihe umuntu asenga Imana ariko ayiryarya,
ugasanga umukobwa aravuga ati ni ukuri Imana ndakwinginze uzanyobore mu rushako umuntu wanteguriye aba ari we rwose uzampa, nyamara agasenga Imana gutyo ariko agashyiraho kondisiyo zigoranye, agasa n'ushaka kuyobora Imana nkaho yanditse ngo Imana igira ute imubere umuyobozi. Ni urugero wenda kabone ngiye sinashaka umusore udafite inzu, undi ati ngiye sinashaka umusore udafite imodoka, ati Mana rero ati nukuri urabizi ko nkubaha, ati rwose dore kondisiyo ngize, dore umusore nshaka n'uyu, nshakira umusore umeze gutya. Urumva aho ngaho ntihaba harimo wenda kuba yaba ari kwibesha wenda ko Imana ishobora gukora bijyanye n'ibitekerezo ye cyangwa na decision na determination ze afite kurushaka. Murakoze. Ubwo turavuga ku mukobwa utarashaka ariko ari muri process zo gushaka. Icyo gihe nakurikiza amarangamutima ye abeshya Imana, asenga we yikurikije kamere z'icyo zimubwira cyangwa se uko abyiyumvamo, ntabwo ariko bizagenda. Ahubwo gusenga ndimo kuvuga ni ugusenga mu kuri uhamanya n'Imana ibyo urimo. Ninkurikiza abakobwa bagenzi banjye mu butayu njya numva ngo njyanye na runaka, hari aho Imana ivuga ubu nugendera mu kigare uzabona iby'ikigare. Niyo mpamvu ubona akenshi amahitamo menshi abantu bafeiringa bibananira. Uvuze ku kintu ntabwo nguciye mu ijambo, uvuze ku kintu gikomeye cyane. Ubundi niba muri abagore bo kwigisha uburyo umugore yazana impinduka, aha twahereye niho heza, kubera ko mbere yuko umuntu aba umugore arabanza akaba umukobwa agakora choix dikonjwe. Urumva byose rero nibyo turimo muhumure, ntimugire ngo nataye ya topic yanyu, niyo ndimo ngewe. Uvuze ku kintu gikomeye cyane. Kuri ubu hari ingo nyinshi ngewe nzi zarubatswe n'abahanuzi b'ibinyoma. Umuntu akatagatinga Yvonne akavuga ati Yvonne nta kundi kuntu namubona, uriya musore akamureba akavuga ati ubwo ari umunyamasengesho, ngiye kumutwara mu bintu by'ikigare cy'umwuka, nshaka nk'itsinda ry'abahanuzi nk'icumi, umwe w'iburengerazuba, w'iburasirazuba, 2 mu majyaruguru, 3 mu majyepfo, abandi 5 mu mujyi wa Kigali, tujye tumuhurizaho tuvuga yuko Imana yagize ute yamudutumyeho. Noneho niyumva ko byahanuwe n'abantu benshi bikavugirwa ahantu hagize ute hatandukanye, uko byasa kose azanyemera. Ubwo ni umusore uri kugumukina iyo mitwe. Ni iyihe nama mwagira abakobwa bashaka nabwo kwitwaza cyane ibintu by'amasengesho cyane n'ubuhanuzi bahanurirwa mu kubaka? Ese ubundi nicyo cyari gikwiye? Muha inama wenda Yvonne nawe azambwire, ese ubundi nicyo cyari gikwiye? Urakoze cyane. Akabazo ndumva kananshimishije cyane. Hari ijambo nyankunda cyane riri muri Zefaniya 3:17 rivuga ngo uri imbere muri wowe ni intwari ikomeye cyane. Noneho nabyumva nkavuga uri muri jye ukomeye ashobora no kumpereza amahitamo meza cyangwa se imibereho myiza cyangwa guhitamo neza, gushaka neza. Umukobwa rero nabwira birinde ibigare, basenga Imana bwite yabo. Ntabwo Imana tuzayisanga mu izindiro, ntituzayisanga i Kanombe, iri muri wowe. Ubwo iri muri wowe rero ni guha ubwenge bwo guhitamo ukwiriye, kuko nibaza ko umuntu Imana ijya kurema akabaho akavuka abafite umuntu we. Ntabwo ushobora kwambara inkweto ngo wambare inkweto zitagukwira. Iyo wambaye inkweto zitagukwira tubona ugenda nyine urukweto rusubira inyuma, nyine nirugukwira. Cyangwa kwambara ipantaro ntigukwira, agenda ihurubuka. So guhitamo nabi k'umukobwa niko kuba ni nayo mibereho mibi mu buzima bwe bwose. Ndabagira inama zo gusenga Imana bwite, Imana yatumye abaho, ifite n'ubushobozi bwo kumuhereza uwo yamugenewe. Ikindi nabwira cyane cyane abakobwa bo muri iyi minsi, birinde
abahanuzi babonye bose. Yes. Ntitwanze yuko hari umuhanuzi Imana ivugisha kandi bigakoreka. Ariko ningenda mu Kigali nkabona runaka aravuze, hari n'igihe nshobora kubwira ngo uyu munsi urabona imodoka just kubera ko ni intekerezo zanjye, kandi koko Imana ikagufasha mu gitondo ukaba wayibonye. Ahubwo icyo ndimo kubwira abakobwa nibasenge nyabyo, begerane n'Imana, kuko ngo abayishakana umwete bazayibona. Nibayishakana umwete bazayibona, ariko kuyibona ntago ari ukuzerera. Dufite inzererezi mu buryo bw'umwuka, kuzerera mu ntekerezo, umuntu yiruka nkashakisha Imana ahandi hantu. Ahubwo nibashaka Imana yabo, Imana izabahereza inzira nyayo. Murakoze. Ivone hari cyarenzaho? Byinshi yabivuze, ariko ikintu nakongeraho cya mbere, birasa nkaho ibyo Justine avuze, umuntu umukobwa uri ahantu runaka, wenda aba muri ghetto, wenda abiwabo, cyambere no kugerageza gukorana ubushuti n'Imana. Iyo wabaye inshuti y'Imana iragukunda cyane, ntabwo yakwemerera kugwa ahantu habi. No muri izo shwa wenda utangiye gukenera umufasha, uyigisha inama. Iyo uhubutse ukagenda uko ubyumva, ugomba kugwa mu bintu bitari byiza. Jya wiherera, niba utaranabitekereza ubitangira ubu ngubu. Niba uvuga uti nzashaka nyuma y'imyaka 5, tangira ubisengera ubu ngubu, kubera ko urushako n'umuntu Imana izaguha uramutse ugiye mu rugo bikamera nabi, umutima wawe uba uhuye n'ikibazo gikomeye. Icyo mbwira rero umukobwa udukurikira akanya nko watubajije, umukobwa atangira wubaka ubusabane n'Imana ku giti cyawe. Reka kurebera kuri kana. Urabizi ubu ngubu hateye iterambere, umuntu abareba mugenzi ukuntu yambaye, nimbona yambaye ikanzu nk'iyi umutima wanjye irarikire, nimbona agendera mu modoka wenda ari umukobwa umva nanjye ndayishaka, uwo umutima w'irari uyo wazamutse muri wowe, ubwo gusenga biba byarangiye. Fuka mu gusenga Imana. Urugo ntago ari ikintu cyo gukinisha, n'umuntu muzabana ntago ari ikintu cyo gukinisha. Ni benshi baba bazenguruka, ariko iyo ugize amahitamo mabi ugira ikibazo mu buzima mu rugo rwawe, ugasanga birakwafectinga, byafectise n'abana uzabyara, kuko nabyo turabiteganya. Ni n'umugisha utanezerewe mu rugo, uri ubuzima bwose buba butagenze neza. Umukobwa rero ngiye ikintu namugira inama, natangire yubake urufatiro ruzima n'Imana. Niyaje atari uwawe, Imana ifite ukuntu ibigenza pe, kugeza igihe azaguha uwawe. Keretse niba ufite irari mu mutima ugasenga nk'uko Justine abivuze, ariko ufite irari washize mu mutima wawe, utegeka Imana. Imana ndashaka umuntu ufite imodoka, Imana ndashaka umuntu nzasanga inzu yuzuye. Ubuzi ko byuzuye gute? Ni byiza cyane rero uw'Imana izaguha ari wese, uwo mugisha tuvuga dukenera, iyi Imana yagushakiye imigisha yose iramanuka pe, narabibonye. Mukobwa rero tuza, wigenda n'ibiguruka, shaka Imana wiherereye, shaka Imana uyibwira, utangire kurema no gushaka Imana no kwizera, uvuga uti Imana uzanshakira umuntu umeze gutya, kandi no kuri Imana irabyumva pe. Upfa kuwisabana umutima wo gukiranuka. Hari igihe umuntu aba wenda asenga avanga n'ibintu, gasanga isengesho rye nta hantu rigera, kuko nawe ubwe ari gusenga ariko ntago yiyejeje. Uravuga uti Imana nshakira, kandi uri mu byaha. Bisaba rero intambwe ikomeye cyane kugira ngo Imana igire uruhare mu rushako rwawe, kubw'imbabazi zayo. Ari ngiye bikora kubw'imbabazi pe, ntago tubihakanye, kuko ni Imana y'imbabazi ikakwihera umugisha. Iyo rero iyo bishobotse nabwo ikabikwihera ari umugisha utabizemo imbaraga nyinshi ngo urabisengera, aho uri no gushima Imana. Nawe wundi rero utarabigeramo, tangira ureme ubuzima uyu munsi, imbere uzagira amashimwe menshi, nawe uvuge nk'ukuntu tuvuga, Imana ibahumugisha. Noneho rero ni munkirire impamba muri iyi impangara cyangwa muri iki gitebo uyu mukobwa yamaye duhuriye mu nzira. Umukobwa we yamaze deja byo gushyingirwa byararangiye, bakoze imisango ya mbere
yitegura gusa gushyingirwa akajya mu rugo, ubwo nuko ko afite umugabo ariko batarakora mariage zose. Yambwiye rero ngo mbabaze ati niyihe mpamba mu mushyirira muri iyi nkangara yamaye, ajyana iki urugendo rwo kubaka urugo agiye gutangira, uyu mukobwa muramumpera iyihe mpamba kugira ngo azarwubake amenye n'urugendo atangiye? Yego. Uyu mukobwa rero warangije gahunda, impamba twamuha ikintu cya mbere ndamubwira uhamagara Imana, kubakira ku Mana, kubakira ku gusenga. Kubera ko urugo Joel harimo ibintu byinshi cyane, rero ukiri umukobwa ari gukibijyamo ubuhuzagurika ugasenda akora iki, ndafata iki, ndareka iki. Ariko ikintu nabonye cya mbere, iyo uzi gupfukama ukareba ijuru muri urwo rugo urutangira, mbega Imana ifite ukuntu igenda igukira inzira. Wahuzagurika ukabona ibintu birongeye bisubiye mu buryo. Icyo ngusaba ari umukobwa cya mbere, ntukibagirwe Imana mu rugo rwawe, ntukibagirwe gusenga. Nicyo kintu cyane, utarajya no mu bindi byinshi cyane, ni ukubanza ugapfukama ukavuga uti Imana muragije urugo rwanjye, nta wundi uzanyubakira ni wowe. Iyo wabikoze ikaba iya mbere mu rugo rwawe, iraseruka pe. Amen. Ikindi kintu rero, umutima wo kudakunda ibintu. Umukobwa wagiye gushaka afite amarangamutima, irari ry'ibintu, kuko agerayo agasanga ibyo yifuzaga ntabwo ariko bimeze, mbega cyangwa se wagiye biriyo, kuko ibintu birahinduka. Ugasanga wenda wamusanze afite iyo nzu, uranezerwa, mu minsi mike bakayiteza cyamunara. Urumva, niba ari icyo kintu, niba wari ugiye ufite inyota y'ibintu, ibintu iyo bishize rero urumva n'urugo ruba rugize ibibazo. Mukobwa rero, genda usaba Imana, niba unayifite ibyo byo kunda ibintu bikuvemo, kuko nyuma yaho biba ingaruka cyane. Niba umusanze nanze afite ari ubukodesha, binezererwemo. Niba umusanze ahembwa udufaranga duke, mudusangire. Wikwigana abandi badamu. Hari igihe tugira ko twubaka ingo ugasanga turimo kurebera ku ruhande abandi badamu, wenda ukagendera no kuntu banagushuka. Wenda bafite umugabo ufite ifaranga, wenda we wagiye ku muntu udafite akantu, wajya usanga kubera gukurikiza inama zabo biragusenyeye. Nyurwa n'uwo Imana yaguhaye, munyurwe n'ibintu Imana yabahaye, kandi nyuma yaho Imana ibana namwe ikabaha umugisha pe. Hari igihe umuntu aba yarakuriye mu muryango bamutetesha ngo tubivuga, akaba ari wa mukobwa wa kirahani kubitiri, baba bafite n'abakozi mu rugo, mbega akiryamira kuva ku wa mbere kugera ku kindi, abyuka ajya ku meza arya, akongera akajya kwiryamira, kandi ababyeyi barimo kubireba ibyo byose. Niba mugira inama ngo wenda bamuhwiture bati koropa, nubwo abakozi bahari hanagura amasahani, ngasanga yibera muri ubwo buzima, ni ukubyuka akikorera inzara ze, nta kindi kintu azi. Ubwo ni bwa butesi tuvuga, umukobwa wifitiye ubutesi bitewe n'aho yakuriye. None iyo ageze mu rugo hagomba kubaho impinduka, kuko iyo itabaye nabyo biba ibibazo. Niba umugabo yari umusiribateri, afite kadogo umutekera, aribyo yamenyereye, hari igihe aba akeneye ko umutekerana, wenda yumva abandi bagabo babivuga ati madamu ateka neza, none akaza nawe ashaka ko umutekera ngo yumve ibiryo bya madamu uko bimeze, agasanga nabyuze. Niba ugiye guteka ibintu ukabishiririza ukabizana ku meza, bibaza ko umugabo yanezerwa? Ntabwo yanezerwa. Urede aba akugaye, atangira kumenya umuntu yashatse uko ateye. Niba adashobora kubona ufasha umukozi, we navuga uti reka nigura ameza, reka ndebe ibyo yatetse, mbega reba uri bize mu turimo two mu rugo, akabona wirirwa wiryamiye nta kindi ukora. Bitewe na sosiyete turimo, abantu bagenda baganira, kandi ahura na bagenzi be, ajya gusura izindi ngo, akareba uburyo umudamu yakira abantu, akareba uburyo umudamu wa mugenzi we ateka neza, yahibikanye, yishimira abantu.
abashyitsi bajya kwinjira bakigera ku muryango akaba yabakiriye abasekera, yataha akabona wowe niba umushyitsi aje ntabwo ubyitayeho, ntuguma wicariye wirebera filime. Iyo ari umugabo utekereza akugiraho ikibazo. Izo ni za mpinduka rero umukobwa agomba kujyana mu rugo. Niba naryamaga ngeze mu rugo rwanjye, umugabo azakenera ko mutekera. Iyo mpinduka ikabaho. Mbere ibintu by'ubutesi wari waramenyereye bimwe bigenda bihinduka. Nabisige kwa nyina. Nabisiga aho ngaho. Umukobwa uriya wantumye. Siga ubutesi kwa nyina. Nabisiga. Ikindi rero kuvuga ngo umugabo n'umwana wundi byo ni ukuri pe. Gute? Tuba dufite basaza bacu tubana. Ukamufata uko bisanzwe, mbega mukaba abantu basanzwe biramuvukana. None abakobwa tukibeshya. Tugomba ko umuntu dushatse nawe agiye kuba musaza wacu. Kandi hari ikintu bigomba. We atandukanye nawe. Niba mwese mwiryamiraga mama kazana ibiryo mwese mukarya mutazi uwabitetse mutazi ko byagenze, nuko muri abana mu rugo. Nawe ntabwo yanakugiraho ikibazo. Ariko umugabo azakenera kumutekera, azakenera kumutera ipasi, azakenera kumwakira neza, azakenera ko muganira neza. Ibyo byose ni ibintu bizana impinduka ukajya gusansanga none ntago ari musaza ahubwo ni umugabo. Yego. Ariyo mpamvu akenshi bavuga ko ari umugabo, ndetse hari n'ibyo adashobora no kwihanganira. Wamuzana ubwo gutesi usanga ibintu birahindutse mu rugo, ibyari ubutesi ahubwo bibaye intambara. Kubera ko ntago abyihanganira, yumva ko ari umugabo. Ureke kumufata nka musaza wawe, ahubwo umufate nk'umugabo wawe, uharanire impinduka zatuma urugo rukomeza. Nk'abantu mufite initiative cyangwa ubutumwa mucishanye mu kiganiro cyanyu mwise ngo umugore uzana impinduka, ni ukubera iki iyo mu rugo habonetse amakimbirane cyane? Wenda ugasanga mu by'ukuri n'umugabo niwe ufite n'amakosa pe, ugasanga rwose ubyumvishe ukuri kwabyo, ukumva umugabo niwe ufite amakosa, niwe wahemukiye umugore. Ariko akenshi urugo rurimo ibibazo, kuki bavuga ngo wa mugore urugo rwamunaniye? Juste amakosa yateje ibibazo mu rugo bakunda kubyatiribiwa ku mugore kurusha umugabo. Ni ukubera iki buriya? Buriya rero ukuntu mbitekereza, ukuntu mbibona, umugore azwiho kwihangana cyane kurusha umugabo. Ni ukuvuga ngo umugabo iyo agerageje gutsindwa ku mugore, umugore ariko akihangana, rwa rugo rurahagarara. Tuvuga umugabo niwe uri ikibazo mu rugo, ariko umugore yihanganye, urwo rugo ruzagerageza kuba rugihagaze. Ariko umugore natihangana bitewe n'amakosa y'umugabo atihanganiye, urugo icyo gihe ruzasenyuka vuba. Uzareba umugabo uko abantu bakunda kuvuga ngo bajya hanze. Nibaza ko umugabo kujya hanze bitameze nk'umugore kujya hanze. Umugore yagiye hanze, nibaza ko ibintu byose biba byapfuye. Nubwo bamubaza ngo igikombe mu kabati kiri he? Kujya hanze ndavuga guca inyuma ya mugenzi wawe. Ubwo ni ukuvuga ngo umugore ntago yihanganiye umugabo guhora amuca inyuma. Iyo baravuga ngo iyo umugore yagiye hanze aba ari ishyano rikomeye cyane. Yego. None iyo umugabo yagiye hanze aba ari ishyano gusa. Yego. Niko numva bavuga. Nta rikomeye cyane biriho. Ni cya kintu nakubwiraga, umugore arihangana. Ati reka mbe nsigasira urugo rwanjye nubwo umugabo yananiye, ariko reka ngerageze ndera abana banje, nkomeze ndubungabunge rudasenyuka hanze batabone ibintu byakaze. Ariko iyo hatabaye kwihangana k'umugore, umugore afata inzira akigendera. Ubwo ni hahandi kuvuga ngo kwa runaka barashenye, umugore yananiwe kwihangana. Ariko umugore arangwa no kwihangana. Ariko muri iyi minsi umuntu ushaka kunyumva gutyo ashaka kuba ati noneho wowe ntago nzi ibyo urimo. Ngewe kugira ngo nanirwe umugabo ngomba kwigenda, ntago ngomba kwihanganira ibi bintu kuko afite amaboko nanjye mfite ayandi, ace hirya nanjye nce hino. Ariko ko ntago ariko kubaka kwa Gikristo. Ni ukuvuga ni hahandi uba warahisemo udakwiriye kuba ari umugabo wawe, warahisemo nabi nkuko Ivone yatubwira ati kutagira impanuro.
z'ababyeyi. Aho rero ndimo kuvugira umugore agomba kwihangana, yamara kwihangana akihanganira umugabo. Tubonye ingo nyinshi z'abagore bihanganye ingo zabo zigihagaze, umugabo akagaruka kubera umugore mwiza, umbabarire nirukanse ahantu hose, nagerageje gukora amanyanga muri wowe, ariko wambereye umugore mwiza urambabarira, ndagarutse. Umugore azamwakira. Ariko umugore wagiye ako kanya urugo rurasenyuka. Okay. Ariko umusore akagira gutya agakingirwa ku munsi w'ubukwe, abana ati yo atarongoye umugore mwiza we, tibega umugore mwiza, cyangwa abagabo ahura ati dore we ati runaka afite umugore mwiza mwokagira imwana. Ubundi umugore mwiza ni muntu ki mwababyeyi? N'uburanga uyushuje iki? N'ubukristo, n'ubwitonzi, n'ukutavuga. Umugore mwiza baba bavuga ni muntu ki? Murakoze cyane. Yewe kuri icyo kibazo umugore mwiza afite uburyo mufata. Wenda nkuko nahereye kare mvuga, tuba dufite ingo, hari abagirirwa umugisha wo kureba ababyeyi babo, mbega uburyo twarezwe, bamwe barerwa n'abashangazi bitandukanye gutyo. Umugore mwiza uretse no kuba ubu ngubu umuntu aba yarubatse, ubihera ku muntu mwabanye w'umubyeyi. Iyo uri umuntu utekereza, ugafata umwanya wo kureba imyitwarire ye. Rero umugore mwiza ngiye ku bwanjye uko mbyumva, icyambere ni umugore wubaha Imana, atari ukubaha Imana mu kigare, mbega afite ubusabane n'Imana mu mutima. Nyabyo pe. Ntabwo tuba tubibona, ariko buriya Imana ikurimo hari n'ibintu bisohoka, imbuto zigaragara. Ntabwo wabihishira pe. Ikiri muri wowe nicyo gisohoka. Ikindi kintu cya mbere ni uburere, cya kabiri ni uburere. Ntabwo ari ubwiza. Ushobora kuba uri umugore mwiza ariko ugasanga uri ikibazo muri sosiyete. Uri umugore mwiza wuzuye ubwibone, uri umugore mwiza wuzuye agasuzuguro, uri umugore mwiza nta kintu umaze. Uri umugore mwiza gute utujuje ubwiza bw'inyuma? Ubwiza bw'inyuma. Ufite isura nziza n'imisayisi. Nuko watubajije n'ubundi. Mbega umugore ucya ahantu akavuga ngo wa umugore mwiza. Oya, ntabwo ariko nabajije, ngewe nibazaga niba ibyo abantu batangarira bavuga ngo turi umugore mwiza. Ese koko niwe mugore mwiza? Umugore mwiza ntabwo ari uw'abantu batangarira cyane. Ni umugore ufite Imana muri we. Ni umugore ufite uburere muri we. Ni umugore uzi icyo yagiye gukora. Ni umugore uzi kubaka urugo uko bimera, akubaha, akagira imyitwarire itandukanye n'iy'abandi bagore. Wenda nko bivuze hari n'igihe agira ubwo bwiza ugasanga ibintu byose arabyujuje pe. Akaba umugore ufite uburere. Atagira abanyumva nabi bakandira amabuye ngo abagore bafite uburanga bwiza ngo si beza. Akaba umugore wubaha Imana, akaba umugore uzi gucisha make. Kubaka urugo bisaba no gucisha make cyane pe. Iyo ujyanye amarere mu rugo mu rusenya vuba nkuko Justine yabivuze, yuko umugabo ahora yumva ko ari umugabo, kandi agahora yumva ko agomba icyubahiro cye, kandi ibyo ntabwo tuzanabikuraho pe. Niyo tuvuga uburinganire turinganira mu bindi, ariko hari ikintu Imana yabahaye gitandukanye natwe. Ibyo tugomba kubyubaha tukabyumvira. Iyo ugiye udafite uwo mutima wo guca bugufi, nubwo bwiza buvaho bukaba ubusa. Umugore rero ufite ubwiza muri we, bwaba hanze bwaba n'imbere, agomba kugira izo ndangagaciro. Justine nawe agomba gushyiraho ibyo. Umugore mwiza ni muntu ki? Umugore mwiza niyo mpamvu nabirivuga ngo umugore mwiza umuhabwa n'Uwiteka. Ubwo n'amatungo umuntu ashaka kubiragwa n'ababyeyi, ariko umugore mwiza Uwiteka. Ni ukuvuga rero umugore mwiza tube turetse no kuvuga ku isura. Buriya ukoze ibintu byiza muri wowe bikagaragara, wabaye mwiza. Hari igihe habaho igikundiro
utari mwiza pe, ariko abantu bakavuga ati urugo rwa kwa runaka afite umugore mwiza pe, bitewe n'imbuto nk'uko Ivona yabivuze. Kwakira abashyitsi, uburyo bakubona hanze muri sosiyete, ubusabane bwawe na bagenzi bawe, uburyo ushyigikira urugo rwawe, niba hari n'amakimbirane ariko ugahishira umugabo, ariko finally ukabona byaranarangiye n'abari bamuzeho amakosa, aho kubera ko afite umugore mwiza amukavaringa muri buri kintu cyose. Yaba ari mubi umugore arabizi, byaba byanze mu rugo baburaye umugore araceceka ariko ugakavaninza urugo. Yaba umugabo atinjiza amafaranga ngo agaburire abana, ariko umugore yihanganye, abana bari ariko hanze barimo barabona urugo ni amahoro. Ni umugore mwiza. Umugore mwiza rero iyo bigenze gutyo ngendera kuri Esther buriya. Esther ntabwo yari mwiza, wenda ashaka ko atari mwiza physical appearance nyine ye ngo agaragare ko ari mwiza, ariko kubera amavuta y'Imana no kuba yaremeye Imana muri we, umwami arareba aravuga ati niwe mpisemo. Ni ukuvuga ngo yari mwiza kuri uwo mwami, ariko mu by'ukuri ugiye no kureba n'amavuta yisigaga cyangwa se n'imyambarire ye ishobora kuba yari itandukanye n'abari beza kabisa ku isura, ariko ni amavuta y'Imana aba yaramugiyeho kugira ngo umwami amwemere. Umugore mwiza rero ukuntu ndimo kubyumva, ni uwubaha urugo rwe, ni uwusigasira urugo rwe, ni uwita ku muryango we. Umugore mwiza ni ukunda abamugana. Umugore mwiza ni uwakira buri muntu wese. Ndumva umugore mwiza yubaka urugo, yihanganira byose, yakira byose, situation iyo ari yo yose arayihandling, arayifata neza nk'uko bikwiriye kuri sosiyete nyarwanda. Ubundi umuco wa kinyarwanda, ubundi abantu barakundanaga, bahananaga ubuzima busanzwe, ugasharinga na mugenzi wawe ibyo udafite. Umugore mwiza rero ni uwakira mu rugwiro, niyo uje mu rugo rwe ubona ari amahoro. Ariko iyo ukubitanye n'umugore utari mwiza, ni hahana mu rugo rwa kwa runaka hakwinjiramo nde? Uyu mwaka wavuga ngo urugo ni urw'umugore. Urugo ni urw'umugore, ariko ibyo ntabwo nyabishyigikira. Urugo kuvuga kwitwa umugabo, Imana barabahaye umutwe wo kwitwa ko uri umugabo. Iyo rero uri umugabo, urwo rugo ni urw'umugabo. Iyo byavuze ngo ni umugore, menya ngo urugo ruri gutya. Ubwo nuvuga ngo umugore niwe shega cy'urwo rugo. Niko nicyo baba babihereyeho, nuko umugore yari mubi aca abantu mu rugo. Sibyo? Niyo umugabo yaba agira umutima mwiza gute, ariko urugo rurimo umugore windakoreka uwo mbese umugabo utari mwiza, reka bariko tubivuga. Akenshi abantu ntabwo urwo rugo rugendwa. Kugira ngo urugo rugendwe ntabwo ari umugore niwe ubitera kurusha umugabo. Ngira ngo nicyo baba bavuga wenda ngo urugo ni urw'umugore kuko niwe ushobora okay. Nk'abagore mugiye mufite initiative y'umugore uzana impinduka, ubundi na buri wese natubwire nk'umugore umwe byibuze muri Bibiliya afatiraho icyitegererezo, wenda mutubwireho gatoya twumve, wenda turahera kwa Yvonne. Murakoze cyane Joel. Twavuze byinshi bitandukanye, umuntu wo gufatamo inyigisho n'ibyo twavuze nabyo yayifatamo, ariko akenshi nk'abakristo tugendera no kuri Bibiliya. Harimo abadamu batubera icyitegererezo cyane muri ubu buzima turimo. Ngiye nkunda umugore witwa Hana. Twavuze ibintu byo kwihangana cyane, twabibuze tubisubiramo kenshi. Hana ku bantu bazi amateka ye muri Bibiliya, yari umudamu wihangana cyane, yari umudamu wakomeye ku Mana ye. Ntabwo yigeze ateshuka kubera imibereho yari irimo, kubera ibibazo yagize, ahubwo yarushijeho gukunda Imana. Abadamu rero bagenzi bacu ubu ngubu inama nabagira, usibyo na Hana harimo benshi cyane, no guharanira no gusoma ijambo ry'Imana. Ubuzima urimo ukazajya wifashisha n'ijambo ry'Imana, rirafasha cyane. Hana yarihanganye, Hana yabaye umugore w'intwari kugeza n'uyu munsi turamuvuga.
abana na mukeba warihangana. Kwihangana muri iki gihe birakomeye pe. Urebye ukuntu ahana yihanganiye mukeba we, ni bake babikora no muri iyi minsi ya none. Ariko umudamu dukurikiye wese no kwihanganira mukeba gusa, n'urugo turimo haba ari ibintu byinshi byo kwihangana. Imana ibaho umugisha cyane mugendera no kuri hana. Yego. Murakoze. Abadamu muri minsi nanjye nabifuriza kumera nka Esther. Esther yari mwiza, akunda Imana, akunda gusenga cyane, akunda ubwoko bwabo. Muribuka nyine yabwira musaza ko bagomba gufata iminsi 3 ngo basenge kugira ngo ubwoko bwabo bubeho. Ndifuriza umudamu wese gukunda gusenga cyane. Umudamu nakunda gusenga ibintu byose bizatungana. Nakunda kwiyiriza, nakunde kurya cyane. Kurya niwo kuvuga no kurya nyine kubaho, ariko hari n'ubundi buzima bukenewe kugira ngo Imana igukorere igitangaza, gukorera imirimo ikomeye, nuko ugomba kwiyiriza. Abadamu rero bakunde gusengera amago yabo, basengere imiryango, basengere n'igihugu. Uko umudamu buriya wasenze nyabyo adapacapaca, igihugu kiba amahoro, urugo ruba amahoro, umuryango mugari uba amahoro. Naho aho yakomotse naho yagiye baba amahoro kubw'amasengesho y'umudamu. Kandi Imana imwumva cyane. Murakoze. Asante. Initiative yanyu rero y'umugore uzana impinduka, muzajya mubikora gute? Biteganijwe gute? Muzajya mubikora mwiki? Nabyo nyine mwadusobanuriraho gatoya. Igitekerezo dufite kiri mu buryo bwagutse cyane. Niko kuzana impinduka, ntago ari impinduka mu rugo gusa, yashobora no kuba impinduka mu buzima busanzwe, mu mibereho. Twebwe rero turifuza ko tujya mu buryo bw'ijambo ry'Imana. N'abadamu nka Justina Esther afite uburyo yamuvugaho, dufite umwanya ku buryo byafasha umudamu tureba. Nanjye navuze Hana, twavuze ngo uyu munsi tugiye kuvuga kuri Hana, twamuvugaho byinshi cyane kandi hari umuntu byakubaka mu mutima we. Tubivuga mu buryo bw'ijambo, tugire n'inama ingo. Dufite ibi byose twagiye tuvuga. Hari n'ukuntu ufata nk'ubu ugiye kuvuga imiganire y'abashakanye, ni ikiganiro gikomeye kirekire cyane. Tukagifata tukagisesengura kugira ngo umudamu uri hanze hariya wenda utaruzi uko communication mu rugo kwimeze, wenda adukurikiye hari ikintu byamwungura. Ubwo rero ni uburyo bwo kubagira inama, mu buryo bwo kubaka ingo, no mu buryo bwo gufasha abantu. Niko hari kuzana impinduka, ufasha na bagenzi bawe. Hari ababyeyi badafite ikintu, hari ababyeyi bababaye hanze, habifuza umuntu wabafata ukuboko. Uko Imana izajya idushoboza, tuzajya tubagezaho ikindi gikorwa. Twifuzaga ko iki kiganiro cyacu mu by'ukuri cyakomeza kikanyura muri channel ya Iyobokamana. Numva ari byo byadufasha cyane kurushaho. Imana ikabaha umugisha. Okay, naho intego zacu bari kubaka umuryango, kubaka ubwami bw'Imana, kandi ndabona mutari andehoro y'ibyo, ngira ngo kuba cyahanyura n'ubundi gitangiye kuhanyura. Tuzakomeza twagura ubwami bw'Imana uko Imana izajya igenda idushoboza. Murakoze cyane, turabashimiye. Ivona nawe arabyumvise. Turabashimiye cyane, Imana ibahe umugisha. Bakunzi b'Iyobokamana TV, murumva ko aba babyeyi Yvonne ndetse na Justine bafite inama nziza, bafite ibitekerezo byiza cyane. No kurikira iki kiganiro ndiyanguraza guhembuka cyane. Uyu mukobwa ugiye gushaka bamutekereye impamba pe, bamubwiye rwose. Turimo rero tugana ku musozo. Reka mu munota umwe buri muntu wese icyo yabasigaje kuvuga kivuge, ubutumwa bw'umwihariko yatanga, yaba ku mukobwa ugiye gushaka, icyaba kiragiranye, yaba ku bagore bari mu ngo, mu bagenera ubutumwa mu munota umwe, ubundi tuze tugana ku musozo.
murakoze cyane kwa dukurikirana. Umukobwa ugiye gushaka mwifurije amahitamo meza afashijwemo no gusenga. Ku muntu w'umudamu washatse, nyurwa nuko umeze, unyurwe n'umugabo wawe, unyurwe n'urugo rwawe, nawe usenge unyurwe n'ibyo ufite. Ndumva ari ibyo n'ubwenge Imana izabahereza. Inama nge ya nyuma nasozerezaho nuko urukundo nirwo ruhatse byose. Ibintu byose twavuze byose bikubiye mu rukundo kugira ngo bishoboke. Icyo ngusabira rero wa mukobwa we, twakugiriye inama wibuka urukundo, kuko urukundo nirwo rutuma ibi byose twavuze bisohora. Ntabwo ari amasengesho, ntabwo ari abahanuzi. Urasenga ariko n'urukundo nirwo rwambere. Mbere yo gushakana n'umuntu ni ukubanza ukamukunda. Kuko utamukunze ziriya ngaruka twavuze nizo tuzakomeza tuganiraho, nazo zikugeraho kubera ko nta rukundo wajyanye urukundo rundi rufite ikindi cyerekezo. Kunda umuntu mwashakanye, nawe mudamu uri mu rugo rwawe nk'uko mwatwe, haranira gushyira urukundo imbere, ko nabonye urukundo rudahari urugo rurasharira pe. Imana ibaha umugisha rero, tuzakomeza tubane ko dushoboye naho utaha kuri twebwe. Reka rero tubashimire cyane tuvuga ngo Imana ibaha umugisha cyane kubw'iyi initiative yanyu urugo umugore uzana impinduka. Ni ikiganiro cyiza, nakagaruka kuyobokamana TV. Uko byasa kose tuzongera tubarebe cyangwa mubwirize abantu benshi umuryango nyarwanda tuwugirire umumaro cyangwa tugire umumaro. Nicyo cyatumye Imana turinda muri iki gihe gisa n'iki. Ariko hari umuntu ushobora kureba iki kiganiro agashaka kugisha inama buri wese wenda ku giti cyakurikije uko yamubonye mu kiganiro. Ngira ngo gutanga nimero za telefone nta kintu byaba bitwaye, kugira ngo mujye mukomeza mugende mubagira inama bari abakobwa ndetse n'abari abamama nyine bandi bashaka kunyuba bari mu birugo n'iki kiganiro twagiranye. Ngira ngo ntacyo byaba bitwaye. Yego. Nge nomero yanjye mwambonaho 0783 79 79 2. Nayisubiramo 0783 79 79 2. Imana ibaha umugisha. Kandi turabakiriye ku byifuzo byanyu, icyo mwakumva mwatubaza twajya tubagira inama, ko niyo mpamvu turi hano. Yanjye ni 0782 49 0 6 0782 hari n'izindi dufite byose tuzajya tuzicishaho njye na mugenzi wanjye, ku bantu bazifuza ko twabafasha, ko twashyigikirana mu murimo w'Imana ndetse no mu buryo bwo gushyigikirana mu bujyanama. Imana ibaha umugisha kandi mujye mukomeza mudukurikirane. Murakoze. Imana ikomeze kubarinda no kubaha imigisha myinshi.